ndashima cyane bakundwa b'Imana isumba byose, mwaramukanye Imana ndetse murwanye nayo. Shima Imana ko yongeye kuduha aka kanya, iyo opportunity yo kugira ngo tubasangize umusomyi uyu munsi dusanga mu gitabo cy'Abaroma igice cya mbere kugeza ku cya kane. Uwo muri kumwe ni mwene so Pastor Alain Kamanzi. Rero igitabo ncamake, iki gitabo cy'Abaroma igice cya mbere kugeza ku cya kane, uhereye ku gice cya mbere kiravuga uburyo ki Pawulo yararimo ahamiriza Abaroma, ababwira uburyo ki ubutumwa yahawe ari ubwo kubabwira kandi butajya bumukoza isoni, ari ukubabwira Yesu wabambwe akazuka, Yesu wabaye ubutumwa buzima abuheshejwe n'Uwiteka Imana isumba byose. Kandi ku murongo wa 13 yaravuze ngo, ariko bene data sinshaka ko mutamenya yuko kenshi nagambiriraga kuza iwanyu ngo mbone imbuto muri mwe namwe nko mu yandi mahanga, ariko ngira ibisibya kugeza na n'ubu. Abagiriki n'abatari abagiriki, abanyabwenge n'abaswa, mbafiteho umwenda. Ni ukuvuga ngo we yahoraga afite ikintu cyitwa umwenda wo kubwiriza ubutumwa amahanga yose, abaturage bose b'i Roma, yaba Abaroma, yaba Abagiriki, yaba andi mahanga. Yari afite inyota yo kubwiriza ubutumwa bwiza mu buryo bukomeye. Bigeze ku gice cya ku murongo wa 18 kugeza ku wa nyuma wa 32, haratwereka noneho iby'ubuhenebere bwateye no kwimura Imana, bwatewe no kwimura Imana. Nubwo bamwe yababwirizaga ubutumwa, ariko hari abandi bari barahenebereye bameze nabi cyane cyane. Murongo wa 22 yavuga ngo biyise abanyabwenge bahinduka abapfu, maze ubwiza bw'Imana idapfa babuhindura ibishushanyo by'abantu bapfa n'iby'ibiguruka n'iby'ibigenza amaguru ane n'iby'ibikururuka. Babandi bapfumura bakunda gukoresha abapfumu. Ni ukuvuga ngo ihishurirwa ry'Imana bayihindura ubupfu. Abo ni bo yavugaga aha kuri iki gika. Ku murongo ku gice cya kabiri avuga uburyo Imana itarobanura ku butoni, abihamiriza akoresheje akoresheje iki cyanditswe yakozeho. Ku murongo wa gatandatu aravuga ngo kuko Imana izitura umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakisha gukora ibyiza badacogora, izabitura ubugingo buhoraho. Ni ukuvuga ngo ntabwo Imana aha ni ikigaragaza uburyo ki Imana itarobanura ku butoni, kuko yo yitura umuntu ibihwanye n'ibyo yakoze, ititaye ko ari umuzungu, ititaye ko ari umwirabura, ititaye ko ari umwarabu, ititaye ubwoko akomokamo. Nuko rero nicyo ashaka kuvuga aha ngaha. Noneho urebye ku murongo wa 17 no kurangiza iki gice, yavugaga uburyo ki yadiferensiyaga umuyuda nyakuri uwo ari we. Umuyuda nyakuri uwo ari we ni ukuvuga ngo ubwo wita umuyuda ukingira amategeko, ukirata Imana, ariko noneho wewe agaragaza umuyuda nyakuri. ku murongo waho ku murongo wa 28 yaravuze ngo kuko ugaragara ko ari umuyuda atari we muyuda nyakuri, kandi gukebwa kugaragara ko ku mubiri atari ko gukebwa nyakuri, ahubwo umuyuda wo mu mutima ni we muyuda, kandi gukebwa ko mu mutima n'umwuka kutari ukumubiri niko gukebwa nyakuri. Umeze atyo ntashimwa n'abantu, ahubwo ashimwa n'Imana. Uwo ni we muyuda nyakuri yashakaga kuvuga. Natwe ubwacu bene data twirebere kuri iki cyanditswe, yuko umukristo nyakuri
ntago abigaragariza, ntabwo ari uwo ushimwa n'abantu gusa, ahubwo ni uwo ushimwa n'Imana ndetse n'abantu. Uwo ni we Yuda nyakuri. None igice cya gatatu kigaragaza noneho amahirwe Abayuda barusha abandi. Aha ngaha niki yagaragazaga ku gice cya kabiri umurongo 17 yagaragazaga Umuyuda nyakuri. Aha rero ku gice cya gatatu yagaragarije, yari arimo bagaragariza noneho amahirwe Abayuda barusha abandi. Nubwo bari i Roma ariko bari baramenye Yesu Kristo watungukiye muri tribi ya Juda ya Yuda, mu bwoko bw'Abayuda. Nuko rero ngo Abayuda barusha abandi ki, cyangwa se gukebwa ku maziki? Abayuda babarusha mu buryo bwose. Ngo icya mbere, ngo irya mbere nuko babikijwe ibyavuzwe n'Imana. Mbese ye, niba bamwe muri bo batizeye, kutizera kwabo kwahindura ubusa gukiranuka kw'Imana? Ntibishoboka. Ahubwo Imana iboneke ko ari inyangamugayo, nubwo umuntu wese yaba umubeshyi, nk'uko byanditswe ngo mu magambo yawe uboneke ko ukiranuka, kugira ngo utsinde nucirwa urubanza. Imana ishimwe cyane. Icyo ni igice cya gatatu. Noneho ku murongo wa 9 kugeza ku murongo waho wa 20, haratubwira urutabi ibyaha bifite ku bantu. Urutabi ibyaha bifite ku bantu ni ukuvuga ngo ni iki? Nabyo byabaga usomye hanga ku murongo wa 13, aravuga ngo umuhogo wabo ni imva irangaye, bariganishije indimi zabo, ubusagwe bw'incira buri mu minwa yabo. Aha ni ububi yagaragazaga Abayuda birengagizaga ukuri ko kwizera kw'Imana, ari bwo rutabi ibyaha bifite ku bantu. Aha yarabigaragazaga, agaragazaga nubwo aba bantu bameze batya, ntibivuze ko kwizera kwa Kristo kwahishuwe, cyangwa se agakiza katahishuwe, nubwo bimeze bityo. Noneho ku murongo wa 21 kugeza kuri 31 hagaragaza uburyo cyo gukiranuka guheshwa no kwizera Yesu Kristo. Gukiranuka guheshwa no kwizera Yesu Kristo. Noneho 27 hakavuga ngo none se twakwirata iki? Ntacyo n'ayahe mategeko yabitubujije? N'ay'imirimo? Ni ibibazo birimo bibazwa. Reka da, ahubwo twabibujijwe n'amategeko yo kwizera, kuko duhamije yuko umuntu atsindishirizwa no kwizera atari imirimo itegetswe n'amategeko. Imana ishimwe cyane, kandi Imana ihabwe icyubahiro. Igice cya 4 aricyo turangirizaho, kiravuga uburyo ki Aburahamu atsindishirizwa no kwizera. Aburahamu, iyo tuvuze Aburahamu, ubwo tuba tuvuze uwizeye, uwizera. Imana ishimwe cyane. Ngo niba ari uko biri, twavuga iki kuri Aburahamu sogokuruza ku mubiri? Ngo iyo aba Aburahamu yaratsindishirizwe n'imirimo, aba afite icyo yirata, ariko si imbere y'Imana. Mbese ibyanditswe bimuvugaho iki? Ntibivuga ngo Aburahamu yizeye Imana, bimuhwanirizwa no gukiranuka? Nyamara ukora ibihembo bye ntibimuhwaniriza no guherwa ubuntu, ahubwo abyita ubwishu. Imana ishimwe cyane. Naha rero turangirije bene data, twavugaga mu gitabo cy'Abaroma igice cya mbere ndetse kugeza ku gice cya 4, Uwiteka akomeze abahe umurava wo gusoma ibyanditswe uko biryoshye. Shalom, shalom, turabakunda Yesu akarushaho. Uwiteka akomeze abanezeze mu izina rya Yesu Kristo. Amen.